EDIN Global. Iyi ni kompanyi shyashya igiye kugitugezaho wellness product. Urayibona ni EDIN Global Forever Healthy. EDIN Global Forever Healthy niyo kompanyi izagitugezaho za product zose musanzwe mubona, zirimo med enhancement, zirimo double stem cells, zirimo diabetic support, n'izindi zose. Iyi company rero nshyashya kandi ifite bunararibonye n'ubushobozi buhambaye mu kutugezaho product, murayisanga mu nyubako y'akataraboneka EDIN Global Forever Health. Muracyabona ibi birango byayo byiza cyane, ibirango byayo byiza cyane murabibona mu nyubako y'akataraboneka nziza cyane, inyubako nziza cyane y'akataraboneka. Murayibona uburyo dore amabiro n'ama ofisi y'abakozi, harimo ama ofisi y'abakozi batandukanye, harimo za stock. Murayibona ni inyubako y'akataraboneka rwose, ijyanye n'icyerekezo, ijyanye n'ibihe. Ahangaha murahasanga n'ikintu bita wellness kitchen. Wellness kitchen, aho uzajya usanga hatetswe n'ibyo kurya bijyanye n'ibyo aba nutritioniste bandikiye bagana EDIN Global. Ayo si n'amabiro mubona, these are the offices. Hano harimo ibintu bitandukanye, wahagera ugatangara ukavuga uti this is EDIN Global. Hano harimo stock, mbese ibintu byose hano ni ku murongo. Uzaba uri hano witegeye Kigali yose, umurwa mukuru w'u Rwanda. This is EDIN Global.